Rwanda, uri umusitari, mbona kwambitse neza furari, mbona kwambitse amarinete, wahenewe sha, nzakuryaho byinshi pe. Hari ikigabo cy'igikire kigomba kugurira inzoga, kimpe n'ibintu, gifite n'amafaranga, gifite moto, kizajya kintwarira ubuntu no mu kabari, nzajya ngenda inywe yishyure, ariko nzagutanga wahene yanjye sha. Hama hamwe sha, hama hamwe. Akayoga ko ari kazimara, nkumva akayaga kandi ukuntu kameze neza, akayoga kawe karafutse, ahantu ni hazima rwose. Buriya rero aka gasikoro, nkunda gasikoro byasha. Ariko sikoro urayemera, none ubu urayambara rwose. Ubona ko mbona nayambaye. Sikoro umwe wayo. Rero ibyishimo byanjye. Urarenze, urarenze wowe rwose, ndabona. Aha hantu buri gihe iyo mpageze icyaka kiranyica, sinzi impamvu, niba ari uko bagira byeri ziryoshye, ariko banakira neza abakiriya. Reka nkateyo ndebe ko nafata agacupa kamwe. Salama babosi. Bite bite se? Aha hantu namwe mwaramenye. Afasha ibanga ryaho se urareba? Karandyohera. Kaba gafutse, kaba Nanjye gafutse. reka mbajoyininga. Aha. Seriveri! Karame boss. Zana Knowless aho ngaho. Ese ko ndeba nta ntebe ihari sha? Nta ntebe ihari. Byose biza urahagarara nturaruhara, ariko twe tuba twatatse kare. Ubundi kurya ni kare. N'abandi bagabo sha. Kurya ni kare rwose, twe tuba twatatse. Mufite sikoro? Sikoro irahari, Knowless. Zana ka sikoro. Byose byose birahari. Oya, mpa Knowless, mpa Knowless. Ka Knowless? Ka Knowless niko kangwa neza buriya. Welcome, welcome. Nanjye urabona ko ari ku manywa. Welcome, welcome. Ah, ka Knowless ni hatari. Aka ni koroshye. Ntabwo uzi ibanga rya sikoro. Waranayambara. Njye na sikoro twaranywanye. Uyu ni umumanyuramazi. Kwiyamamariza. Wowe. Ni umumanyuramazi kabisa. Sit down, bienvenue. Ako muri seriveri acapacapa, arimo araca inyuma, aca imbere. Wa boss. Uyu uba wamukuye. Nta kibazo, tubakira Wowe neza. uramumenyereye uyu nguyu. Karengetse. Tazahatubiye. Tubakira neza nta Iyi niyo sit nzoga down. imara icyaka. Yenze neza. Ubuzima bwacu. Kandi isemburanye ubuhanga. Ubuhanga. Isemburanye ubuhanga bwinshi cyane. Ndayemera. Irengetse, irengetse burya rega muno ngo harimo na gaze metane, burya ngo ibi birimo ufibaye gadata, twe tuba tunywa ibintu bigize byinshi musoma urebe kameze neza cyane. Ngo harimo ngo isukari ngo. Yageze ngo karoroshye se. Sha, ntafite n'icyaka, niba ari iri zuba. Iri kwihuta mwana. Ah, welcome, welcome. Rwaje kwica akanyota sha. Uko nari narakubuze. Umva. Hamagara seriveri aguhe icupa. Seriveri, seriveri, gira vuba sha. Ishyura. Karame boss. Zana agatebe sha, nanjye bampa agacupa Mukire sha. tuziranye. Uyu ni umworozi. Urumva ngo afite n'ihene nyinshi. Ihene zo ndazifite Ngo sha. ni inka, ngo dore uyu nguyu ndamwera. Ngo mbona afite akavuyo se. Akavuyo se sha, reka ni icyaka sha. Zana sha urubyeri runini. Welcome boss. Zana urubyeri runini. Hasigaye sikoro zonyine boss. Byeri bagiye kuzizana. Sikoro nini nini, njye ntabwo nshaka kano gasikoro gatoya. Welcome bienvenue. Ume fagitire. Usi? Wowe ume fagitire. Tabuka, tabuka wirukanka nshaka mana yanjye sekijya amakuru. Ni sawa, ariko se icyaka cyawe cyo? Oya, reka icyaka gihora kiregera. Wagira ngo ni igitererano. Familia, urakoze kugura agacupa. Welcome. Yego sha. Aba ari urunukuru. Mwana. Mukire turahuye kabisa. Nawe uzi sikoro burya. Mba mvuye mu ifamu, urumva sha, ewana ngewe rwose bababwiye ko mba mfite ubworozi. Ko gatangiye kongera. Ariko warihaye koko. Narihaye, ariko sha familia ndagukunda Wowe sha. baguhe gusa, bame fagitire. Baguhe fagitire, okay sha, familia ndamukunda kabisa. Abihane se ko yahaye no ku mabuno y'indagara. Sha, ni umukire, umuntu utwara moto. Ugiye. Iyi moto ureba ni iyanjye, ni iyanjye ku giti cyanjye. Uri umumotari? Ni n'umumotari. Sha, urakiza, ufite amaka n'inka. Icyaka ngiye kimaze Ibicupa byose. Yakigotomeye. We Gakwisi, Gakwisi, ndategetse, va aho ngaho nge negere mushuti wawe. Iyo umuntu Ntabwo yatangira nakwemeza kwemera kuko- ibyiciro. Oya, ngende Ni bamwe. negere mushuti wanjye. Aba ngabo nakondone. Fabian, burya ndagukunda sha. Twese babe, ahubwo- Yewe Fabian, ndagukunda. Noneho umugabo Iyo kabisa nageze ntabwo mu kinya nakwemeza. ndumva Nayo se- Oya, ndi mu kinya. pfa kuba wambwiye ko ndi bumwe gusa paka. Aba bakabyara. Oya, fagitire bayimpe wowe. Uri mucuti wanjye. Ariko umva, njyewe ndarivuga mpagurutse. Fabian, Fabian, uyu nguyu umuhaye ihene yanjye, ihene y'abasitari. Ihene y'abasitari. Na ihene. Guhera amashyi, guhera amashyi. Ihene. Ntiwumva, ntiwumva aho wabereye. Ihene sha Fabian. Bazane tumwisha iyo hene. Baguhe irindi. Ihene, turayitaha, turayitaha. Ubundi igihe nta n'ihene. Nawe wagiraga. Na n'ubu ngubu tugende ndahita nyiguha njyewe. Oya, tugende. Ariko ni byiza, ni byiza. Njyewe ndi umugabo udasubirwaho, ndi umugabo udasubirwaho. Bakwisubira, ndakuzi, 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 bakwisubira. Wishyura ugaruka unayereke bano bagabo. Ndakugabiye njyewe sha. Genda, iyo hene ndayishaka. Ni sitari njyewe gutunga. Indi wajyana njyewe. Ufite amazu menshi menshi. Amazu ndayafite, ihene. Ihene ni iyi se? Niyi ngiyi ni sitari sha. Yambaye ibikize. Yambaye amarinete, yambaye na furari. Na furari. None amarinete irayataye sha, amarinete irayataye do nk'ubu niyi sitari. Ihene ze yambara amarinete? Madamu rero, njyewe nagabiye Fabian ihene, nayimugabiye ahubwo ndayimuhaye. Urayimuhaye se? Wamugabiye ihene? Ndayimuhaye, nayimuhaye. Wa mugabo w'indekera ihene. Njye nayimuhaye. Urajya kumuha ihene se? Twabijyanye inama, umukobwa wa tebuka hano, mvayo hano. Njye namuhaye ihene yanjye. Wayimuhaye nsanze kugeza ngo tubijyemo inama. We njyewe Ngo muhanga haraka umuntu, njye haraka umuntu, njye Haraga nayimuhaye. umuntu siuza tukabanza tukabiganira. Nayitanze. Ihene yanjye nyiguha. Mane mane. Oya rwose. Njye ihene. Abaturanyi baze. Oya, abaturanyi gute? Njye Uratwara ihene yanjye kubera ni iyanjye yavuye. Bayiguhaye twabiganiriyeho. Yavuye mu rugo rwanjye. N'iby'umuryango tugomba kubanza tukabiganira. Oya, njye nayitanze. Papa arajya gutanga ihene. Oya, haravuga ingumi njye hano, haravuga ingumi. Nta mituweli twari twatanga, uzi ko twanaburaye, none se ubu turabigenza? Ibya mituweli ni njye bireba nk'umugabo wo umva. Noneho njye ndategetse, ni mu rugo rwanjye. Ndakora inganzo. Njyewe ntabwo ndi inganzo hano, ihene yanjye mani. Toka. Mwana wa nakuzi. Toka. Urakoze, urakoze rwose. Iyi hene nayikunze, ariko ubanza ari inzungu. Ni inzungu, ni nisitari. Mwabonye ihene bampaye? Aka kanuza niko bamuhaye. Aka niko gakura neza. Ndi umworozi. Ari umuntu w'umugabo wamukanwa. Ariko ihene yambaye amadarubindi. Si urugero. Ubu nawe yakabaye. Yewe. Wabonye ihene yitaye amadarubindi? Baragafura. Furari. Nyine njyewe Ihene zo wari zirambara. Iyo batanze batanga urugero, akira. Ari ihene we. Ariko reka mpite ngenda njye kuyereka umugore. Ubu iyo none ku mugore. Ihene zari. Urakoze cyane. Ihene ziragwira koko. Ari ihene we. Yega isitari y'ihene we. Ihene we nzagushobora. Ihene yambaye amadarubindi na furari, nkaba mbona ifite amahane menshi, nzagushobora. Twabuze amafaranga ya mituweli, ngiye guhiga amafaranga kandi ngomba kuyabona. Ngomba kuyabona kuko wa mugabo nahabwa ihene cyagiye wanga, buriya niwe ngiye kujya, ni umukire, iriya ni imipangu reka. Ngaho genda urebe kuyabona, ariko utebuke urareba umwana ameze nabi umusize wo murumuna wawe. Fabian, hagarara, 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 hagarara. Njye ugomba kuntabara, ugomba kuntabara, njye mpuye n'ikibazo. Muye Ubizi ko uri n'ikibazo. mushuti wanjye se? Eh, turi inshuti kabisa. Wamaye n'ihene. Ngomba Ndabyibuka, ugomba erega ndabizirikana. Nguriza amafaranga 20,000, ndashaka mitore y'abana. 20 nabikura hera? Rwose gerageza, uri inshuti yanjye kandi Uyu wibuke munsi ko nta naguhaye n'abagenzi ihene. benshi nabonye. Naguhaye ihene, urabyibuka? Nkubwije ukuri, mfitemo 14,000 byonyine Pfa hano. kubimpa, pfa kubimpa. Ndaba nguhaye 14,000, urumva? Hanyuma Urakoze, urakoze. 1, 2, 3, 4, 5, 14 biruzuye neza. Rwose urakoze. Wampaye Urakoze. ihene rega mwana, Nanjye, ndabyibuka. Bose urishyura 2000. 2000. Wowe urishyura 3000. Bitatu se nyweye amacupa angahe? Oya, njyewe ngomba Wowe wayanyweye kabisa. Nayanyweye nyine, ariko rero njyewe uyu nguyu niwe ugomba kwishyura, Fabiyani. Fabiyani rega namuhaye ihene. Yakuguriye se bose? Ii, None se wowe wanguriye. Abakiriya bacu ni Wamuhaye ihene nkugure. Wanguriye Fabiyane. Iyo hene wampaye 8000. Kwanza banza unyishyure 14,000 byawe. 14 se? 14 njye ndayibifite ugira ngo nonaha? Undimo 14,000. Ariko wabinsoneye wa erega njye naguhaye ihene yisitaye. Ihene y'8000 niyo ngiye gutakaza. 8000, ariko se Hagati biriya yanyu namwe siyakuze habemo se? umwumvikana n'undi. Ndayishyura Mugabanya buri munsi. Amagambo menshi. Uyishyure. Ntuzabyoye. 5000 bose. Nta kibazo. Mwicaye neza. Nduyaguhe. Mwicare neza. Sawa, reka mbasige, njyewe ndagiye. Muze kunyoba. Wishyure, naraguhaye. Urakeye nkoze ihene ngo ni uko yambaye furari. Halo, mva Fabiyani, tebuka vuba vuba untware ahantu, njyewe ndakwishyura, mfite amafaranga. Nyuma y'iminota ingahe? Ibiri ndayihanganira, nta kibazo. Sawa. Kitara hirya. Kera kasi. Zana. Ndakwishyura angahe? Bitatu urabifite? Ndabifite, mpumura. Okay, twagiye. Erega turi inshuti mwana. Ni ahangaha. Ni ahangaha mparika. Hakiri. Makasike yawe ngaho nyishyura. Shako numva nta mafaranga afite Fabiya, nta mafaranga. Ni ibiki si bitatu? Rega ndagukunda rega, suzize ko ndakugabiye n'iyi sitari. Ibyo bintu ni ibiki koko? Oya. Ihene izahora yishyura ihene y'8000. Oya, njye nakugabiye ihene. Unyweye inzoga ngo nishyure, none ngo ntabwo uri bugishyure. Oya rwose, ntabwo nakwishyura. Iyi moto se ntisora, nzasora iki? Oya rega, iyo turi inshuti nta kibazo, ugomba kwihangana. Ngo nuko iyi hene mwokabyara mwe, iyi hene bampaye, umuntu aragiye yishyuye, anyweye inzoga ngo yampaye ihene ngo ninishyure, aranteze kuri moto ngo yampaye ihene, anyambuye 14,000. Ubu iyi hene yo kuntesha umutwe, uwayimusubiza koko iyi hene mwokabyara mwe, nkagira ngo ni izindi mu kumbi. Reka njye nyiziture ngende nyimusubize nge iyi hene yo kuntesha umutwe. Sha nzamurya Fabiyane paka apfa kuba yarakize gusa. Mwiriwe aba hano, uraho nyirakamara? Kodose yaba ahari? Arahari, ari mu nzu. Mubwira aze muhe ihene ye, ihene ye yambereye ihene, yambereye ihene. Imana ishimwe neza. Iyi hene yambereye ihene rwose. Kodo, yewe Kodo. Fabiya, urashaka iki sha hano? Akira ihene yawe, ihene, ihene yawe. Nagabye njye ntabwo Akira nayi ihene yawe. Njye nagabye. Nta na rinete nyizananye. Oya, na furari yanjye uragenda uyizana, ariko ihene yawe amarinete. ugeze ahantu. Zana, zana, Uranteze zana, ngo zana. umumotari, ngo Zana. Yafuraye iki? Reka dufate. ngo uhaye mituweli wanjye Genda ushakire akabari. Unyoye inzoga ngo Genda uze uyake ihene yanjye. Biranshimishije ni ukuri papa, iyi hene nawe. Iyi hene, iyi hene. Oya, njyewe reka nkubwire. Ntayo nshaka mu rugo rwawe. Oya, nimba wanze igabirano ryanjye, njyewe ntabwo nabyemera. Oya, Njye ntabwo nabyemera. Njye ntabwo nabyemera. Njye ntabwo nabyemera. Njye nataye njyewe. Ibi njye ntabwo Aba bana nabishaka. ndabakijije. Ya hene yawe.